rero niyo mpamvu bizaba ko biriya bintu hagombye kuba barimo muri Rayon Sports bakihangana rutanga ari kapiteni wa Rayon Sports nabwo bwa mbere mu buzima bwe menya yambaye brassard gaburara byo munyo kajya mu byibagirwa ngiye ubwa mbere ngiye muri kese zo kudahembwa sibyo nabaye muri Kiyovu Kiyovu barabizi nungu ubu ngiye bandi imishahara ako ntago ntakwishusa ngiye n'umusanzu nabahaye urumva n'umusanzu wanjye nasize muri Kiyovu urumva iyo kese uvuga ngo Rayon Sports niki kandi none ari ekipe ngiye nshaka gukinira Nana Ikopa. Igicamunsi cyisanzwe mwese mwaje mubana natwe mu bihe byagiye bitandukanye ndacyabashishikariza kwirinda coronavirus cyangwa COVID-19 mwubahiriza amabwiriza ya Minisante ari nako nkubwira ngo karaba neza n'isabune n'amazi meza hagati y'amasegonda 40 ndetse n'umunota ubwo n'amasegonda 60 ari nako nkubwira mbaraga pfukamunwa aho ugiye hose ari nako wirinda kugenda mu ngendo zitari ngombwa nkubwira ngo sigamo intera ya metero mu gihe uri guhura n'abantu batandukanye uyu munsi rero ni ikiganiro cyangwa an exclusive interview tujye kugirana n'umunyezamu wa ekipe ya Rayon Sports wasigaye akaba yitwa Andre Mazimpaka waciye muri ekipe ya Rayon Sports afitemo bihe byiza n'ibihe bibi aragenda bituganiriza Andre Mazimpaka mwaramutse ya mwaramutse cyane meze neza yatumeze neza turashimira Imana iminsi myinshi wa Yes, igihe kirekire cyane. Amezi abiri hafi atatu. Ni nk'amezi nk'atanu. Andre Mazimpaka, mbere yuko tujinjira cyane muri football, Andre Mazimpaka yarabaye hate muri COVID, yarabaye hate abanye n'umuryango byari bimeze bite orere yari. Andre Mazimpaka n'ubusanzwe yabasangaga abana n'umuryango we ko buri munsi umuryango we niyo priorité ari buriya mu bintu byose. Twabanaga nta bintu byinshi COVID yanyigishije ku muryango wanjye ahubwo wenda ibyo nakoraga wenda icyambangamye no kutajya mu kazi ariko ubundi nabaga ndi kumwe n'umuryango wanjye amasaha menshi nyamara ndi kumwe n'umuryango wanjye ikindi nakoraga ndi mu rugo nk'ubusanzwe nk'umusportif ngomba gukora utwitoto dukeya byibuze nakora nka push up ababizi tuba dukorana muri sport bazi ko byibuze ku munsi nakora push up 800 Ya ubu ngwanze ku 1400 cyangwa 1200 hagati y'1200 na 1800 niho narinjeze. Andre Mazimpaka ndagira ngo tujye mu buzima bwawe muri Rayon Sports mu gice cya sezo utabanza mu kibuga mbere wari umunyezamu wa mbere muri ekipe ya Rayon Sports ni ibintu wabanye nabyo gute ubasha kuri ubu ngubu ugihagaze muri ekipe ya Rayon Sports kandi hari bamwe bagiye mucyukuri nagize ibihe byiza muri Rayon Sports nyeka ko ari byo bihe byiza nagize mu buzima bwanjye kuva nacyo natangira kariyeri mu mpira kuko niho hantu natwariye igikombe cya shampiyona kuko nari nagize kugira umutoza gatoya witwaga Gakoko yarambwiraga igihe utatwaye igikombe cya shampiyona ntabwo uri umukinnyi aho wajya hose ntabwo uri umukinnyi rero nicyo kintu cyakomezaga kukundya kuko yari koca wanjye muri Mukura tugize kugira ibihe byiza muri Mukura tushaka gutwara igikombe biranga ariko niyo nagiye yari ijambo yatubwiraga ati igihe utatwara igikombe ntuzabare ko wakinye umupira rero nagize Imana birakunda kuko mva muri Musanze njya muri Rayon Sports ntwara iki gikombe bigenda neza nubwo ntigeze mbona igihembo cyabyo nk'umugaride witwaye neza mu gihugu ntago nishuza ariko buriya n'abayobozi nabyo barabitekereza buriya yaregiye wenda hari sembore bazakora ku buryo nanjye yaba ari sinye nziza n'umwana wanjye yazakura n'abandi bantu bazabona mu myaka iri imbere ku wenda icyo nigeze kuba cyo wenda kuba umugaridiye mwiza mu gihugu nabyo aba ari ishema ko na gasivu umuntu aba akeneye nyuma yaho haza guhinduka ubuyobozi haza ubundi buyobozi bwa Rayon Sports bushya waje kudufasha urumva iyo ubuyobozi buje agomba no kuba ibintu by'impinduka abakinnyi bakaza ari benshi kugira ngo bibake ekipe nyuma baza kuzana na Kimenyi Yves ya baraza ariko kubwa muri icyo gihe nakinaga shampiyona afite ikibazo cy'akaboko hanyuma nza kugera kwivuza Kimenya amaje kuza ndavuga kamprofit ubwo bazanye umuzamu mwiza wo kumfasha kamprofit ndebe uko nakwivuza uburyo burambye uburyo buzamfasha igihe kirekire nuko nivuzaga nabagakina sometime nanjye bakanshyiramo match amikare bigeze kumva ko hari na match na zimwe nabaga ndane kuri 18 bitewe n'uburyo nari mfite grande vue kwa muganga biza kugeraho Kimenya afatisha umwanya nicyo ngiye byari birimo yuko ngiye nzi yuko
mfite amateka muri iyo sport abari batazibaje bwo gutwara igikombe ni histoire nanditse nayo kwisibangana no kwazundi nabakana kagitwara ubu ngo ni ngiye uhari kuri ngiye abaye abagihaye igikombe re sport rero ndi nawe yibaka amateka nzavaho ubu ngo ntanye ni ubu ni ngiye uhari batwara igikombe hari nabandi bagitwaye yego ariko ubu ngo ni ngiye uhari batwara igikombe ubu rero byasabwa yuko kujya bamve ku mateka nuko hari undi nawe ugomba kuza gatwara igikombe ubu ni ngiye uri ku mateka ya re sport ubu ngo ya numva yuko arahasara akora pe chakuna byakoka ya mateka na barabisi buryo twabanaga arabisi arabisi buryo twabanaga neza cyane bigeraho apela dusiga amanota menshi nzize amanota menshi buryo Rayon Sports na apela yaje mu difference y'inota rimwe akenshi biba birangiye ariko batuje amanota afarindwi afa 10 ya apela twari igikombe nuko twabuze igikombe hanyuma aza kwisanga yagiye muri Kiyovu ahanye sigara mu equipe ya Rayon Sports ubuzima bwo kubaho nta mupira mukina nta bakinyi muhura hafa meza biratatu n'ubuzima nk'abakinyi mwarimo bayeho muti mujukuri biba bigoranya cyane kubyuka ujya mu kazi na famiye yawe izi ko saa mbiri ugomba kuba babagutegura imyenda ukajya mu kazi ukajya gukora tize nimugoroba none nuko nguko nk'abantu bakora kabiri ku munsi biravuna kwirirwa mu rugo biravuna ariko nanone ni ibintu byiza kubera ariko tugomba no gutekereza yuko nyuma y'umupira tuzakora ibindi bintu bizadutungure mbese iyi ni ikintu kitwigishije mu buzima yuko in case bareka umupira utakwicara mu rugo gusa ngo ureba abana ugera gute nahigiye ibintu byinshi njyewe cyane bimwe mu bintu wahigiye wadusangiza n'undi muntu wese waba yumva ko abakene nta kindi kintu bakoraga ari ukwirirwa baryamye bagatera kuri baro ya kukura urugo rujisho dusangize mu bintu navuga nabashije kwigiramo no gutekereza cyane gushaka uburyo washaka ubuzima twega abakinyi tubona amafaranga turayabona atari menshi atari na make yabona amafaranga make yabaho nanone amafaranga menshi abaho turayabona ari ugasanga wenda tuguzemo izo modoka abandi baguzemo wenda ibindi bidabiri ubona ko ari ibintu bitari garanti bidafite nk'ubuzima mbese ari ibintu isanisa byagenda rero umuntu agatekere muri covid rero umuntu yararebye abasu ndetse umupira wakora iki nakwishyura mu rugo nakora iki rero niho hano umuntu akenshi wicaye ugatekereza ushobora kuvana ibitekerezo by'ibintu ushobora gukora ariko nanone ntabwo ubitekereza gusa ngo bigume aho ngaho nk'urugero ngiye nshobora kwandika muri aje ndangiye yaruzuye cyane kubera ko guhora ntekereza eske nakora ibi ese ubuzima bwanze byagenda uku byibuze ukaba planinga byibuze ukaba ufite plan B igihe plan A ya football byibuze ayanze nicyo kintu nabashije kuvanamo muri covid Andre Mazimaka ibibazo byo muri Rayon Sports mu buzima bwa covid ntimwagiye mubona amafaranga nk'uko byagiye bijya hanze ndakeka ari ukuri ni ibibazo wabashije guhanduringa gute kugezana n'ubu ngubu ukabukira muri equipe urabona mu buzima buri bantu bose bagira amashuwa yabo umuntu wese agira ashuwa ziwe reka njye nivugire kuri njyewe ndeka kuvuga ku bandi nkanjye nubaha Rayon Sports ndayubaha Rayon Sports kuri Rayon equipe nkuru nakwemeza yuko ijana ku ijana ama equipe menshi anganya na Rayon Sports abakinyi babo babifuza kuza muri Rayon Sports kuko uburyo bwa Rayon Sports na mutabuzi ahubwo ayo mahirwe ntago benshi bagira gute bayatushaho kuza muri Rayon Sports rero niba narabonye amahirwe yo kuza muri Rayon Sports ngomba kubikorera niba nshaka kubaho neza njyewe nka Mazimaka Andre ngomba kubikorera ngomba gushimisha abafana njye mbondera no gushimira Kigali Gaz so kumwamamaza cyangwa nifite n'ubushobozi nayo nabikora nubwo nawe afite ukwazwi cyane no kundusha no kurusha n'ibindi byose ariko njyewe nzi ko Kigali Gaz yaramfashije cyane ko Kigali Gaz yarantegeye arambwira ati wowe nusinda polisi njye nzaguha gaz mpaka igihe cyose uzarambirirwa buri munsi buri kwezi amagaz ni ibintu imazemo imyaka ibiri amagaz ku buntu buri kwezi nagenda nkayifata urumva ko njye ni promise nabwe njyewe bashaka kunyemerera ikintu ntinsinda
match clean sheet nate ko kigiyemo uzamiki kizamfasha arambwa ati yo ati byo ngibyo byoroshye sabiguha wewe nyina arayifata ni modoka arayizana arahe tingi ibyo nakwemera none buri kwezi ugiye umbwira ugiye ndufate gas numva yuko ngiye narabikoreye kugira ngo mbone uko mbaho muri sport hari nibindi nashobora kuvuga kwera ko narabikoreye rero kugira ngo muri sport ubeho neza nuko ugomba kubikora mugomba gutsinda matches zose ngaka kuri mugeni Fabrice warabizi kuko inzamo ni wambwiye yo principe ya sport no wambwiye uburyo sport ibaho ni wabinsobanure neza kuko muri sport no kuba dufite bino bibazo byose biri muri sport byose ubona byose byose no kudatsinda match na handi ni yuda tsinda match hazamo rwangano hazamo kutumvikana hazamo ibintu bidafite akuri sport yitsinda abantu bose barakundana Resport yitsinda ni nk'umuti mbese abantu bose bamwe abantu bose barishima rero kugira ngo ubeho neza muri resport tuho neza muri resport nuko tugomba gutsinda rero impamvu twabayeho nabi nta nubwo ngena nabigarukaho natwe abakinyi ubwacu nago twabaye twafashije ubuyobozi bwacu kugira ngo tugere gute babone nayo amafaranga y'agwema tuyege iyo dukiye gukina nko match yo mu ntara nk'urugero abantu bajya bamenya n'ukuri wenda sibyo tugiye gukina match example na Musanze turanganyije na Musanze wabo abafana bari kuza regionali baragabanuka sibyo tuzi ko twege duhemwe kuhera abafana baje kuri stade sibyo icyo gihe rero abafana bagabanutse ntago iyo reset iboneka ntago iyo prime iboneka cyere kugihe ariko twege tugiye Musanze tukayitsinda tugaruka regionali regionali abafana baraza bava na Musanze bakaza kureba Rayon Sports ibyo bintu rero ntabakinye bashaka kuza muri Rayon Sports natwe turimo ni ibintu tumaje kwitegura tumaje kumenyera tumaje iyi covid yatwigishije yuko tugomba gura turi on top byibuze ibintu byose byaza tukaba turi kuri titre me ba ugakasha twa turi kuri titre kuri titre ufatwa neza iyo uri kugangana na titre ufatwa neza ariko iyo adversaire yagusiza mu notari 7 numva yuko yego kurekeramo n'uburenganzira bwacu birumvikana ariko nanone ntacyo tuba twarafashe natwe aho bantu badushakira ibyo bintu ubona ko abakinyi mufite uruhare mu gutera ibibazo biri muri equipe ya Rayon Sports ku kigero cya 78 85% kwijana tugo tubifite mu ruhare tukuzana bino bibazo biri muri Rayon Sports tubifite mu ruhare ubona komite wasanzeho uzo muri equipe ya Rayon Sports niriho ubu ngubu ari komite ibyo zitandukaniye buriya ikintu navuga nje ngunda kuvugisha ukuri kandi n'abayobozi banje barabizi yuko ngiye turi kuganira kubijyanye n'akazi nje mbabwiza ukuri nkababwira nkabwiza ukuri sibyo komite zose za Rayon Sports ni nziza zose niho zitandukanira aho zitandukanira nire zita mu kibuga komite yose yajyaho yose niba ifite amafaranga niba ifite iki niba ifite amajet niba dufite ibintu byose tugatsindwa hagomba kuzamo umwiryane mu bantu kuko iyo kuri sport ifite abantu bayikunda rero iyo gutsindwa babona yuko utayikunda kandi mu byukuri ushobora kuyikunda sibyo ariko gutsinda bikanga rero iyo gutsindwa ntago abantu babyakira ariko iyo gutsinda abantu bakujya inyuma urumva rero numva yuko ari yo tandukanyirizo riri hagati ya makomite ya Rayon Sports niho tandukanira nta wundi sport ni mu muryango w'abantu barenga miliyoni 8 ntago rero mu muryango w'abantu barenga miliyoni 8 wabura ukuntu wabaho urwego rw'ifinansiere urwego rw'ibitekerezo urwego rw'ubumwe ariko difference iri hagati y'abantu ni gutegura ni imitegurire abakinyi mu kibuga gushaka intsinzi intsinzi ni byo gushaka intsinzi kabisa Rayon Sports rero cyo kintu umuntu wese wajya atabonye intsinzi yavaho ibibazo biri kugenda birangwamo abakinnyi bamwe na bamwe baragiye Radu Irambona Rutanga Kimenyi ndetse n'abandi bavugwa mu muryango usohoka ubona atari bitari mu bintu bizatuma equipe ya Rayon Sports isubira hasi cyane kura kapitene su kapitene abandi bakinnyi binyingiza mwamba nk'abari sasa rikamubwiza ukuri sibyo twiga turabakinnyi iyo umukinnyi wagiye kuri njye nta kintu mba bimungabanyaho nta nagiye tubimungabanyaho kunago tuzahorana n'ubwo tuzakina mu ekipi imwe reka biyagiye abagenda nyine tugazana bari tugakina ngiyepfa kuba gusa burya sinzi ukuntu babivuga neza abantu bafite abantu bagira umugambi umwe baba bafite intego zimwe burya ufite abantu bafite umugambi umwe bose bagira intego imwe rero icya mbere cyo ni uko duhuza umugambi twege n'abazaza
nta kindi twebwe turimo turi benshi ndakeka ko batazara kureta equipe yose izaza ntaga ari abakinyi 20 Espoir izazana oya Espoir dufite abakinyi benshi bahagiye bane batari batanu kandi Espoir ifite akinyi 35 abandi bazaza tuzahuza umugambi kandi ko tuzagera ku ntego imwe ntiduhuza umugambi tuzajya ku ntego imwe eh naho abagiye baragiye uko ntago tuzahura na bazava naho bagiye bage nandi cyangwa banagaruka no muri Espoir ndibwo buzima bwa football eh kugeza kuri ubu ngubu ndashaka kumbwira impamvu byavuzwe ko kenewe na ekipe ya Musanze wahozemo bivuga ko ushobora gusohoka muri ekipe ya Rayon Sports ariko biza kurangira ugumyemo impamvu yaguteye kuba wagumamo ninde wakuganirije cyangwa n'ukwihangana kwawe ubundi abandi bakinye muganira bimeze bite muri ekipe yanyu mu byukuri njye nanubwo wenda ari na Musanze wonyine gusa ko hari nabandi banshatse kuko bari bazi ko ndanjije kontra kandi kuko ndanjije kontra bari bazi ko ndanjije rero mukunshaka benshi nagiye mbabwira yuko nshaka kuva muri Rayon Sports se kubera iki mwabanye nago nava muri Rayon Sports mwe muretse gatoya ibazo birimo birabikemuke ntago nava muri ngoro ranjije kontra wowe muri ya mu bibi byako bito turimo ngwe tutugwa avance basi ubundi ndabaho ya mwe muretse gatoya ndarindira ekipe yanje ndebe ibazo birimo nta muntu wanganirije muri Rayon Sports nawe namunonganirije ambwira ati mazima ka Andre oya ngiye gusa nuko nzi yuko okay nyene Rayon Sports nayiranyeneye nge mfite amateka muri Rayon Sports nubu nabura yasiba ndashaka ko arundi na uzaza akayavana ngo twari igikombe ubu ngubu ningira amahemwe twari ikindi cy'umwaka utaha sitagitwara fe bibi ndashaka ko arundi uzaza nakoreye amateka urabona bishoboka bitewe na sikari birashoboka ijana ku ijana ko Rayon Sports ni ekipe nkuru mwikumva wenda ego akazi ka social media no kwandika no kuvuga nibyo byo nakazi kabisa ariko nanone uvuga ko ibivuga na ibivuga Rayon Sports wenda niba umuntu wenda hari inyungu zakumva ko wenda iri gusenyuka Rayon Sports ntabwo iri gusenyuka stop ntabwo iri gusenyuka kabisa ko Rayon Sports tugizwe n'abakinyi 35 ndabikubwiye kare batanu bagiye ntabwo batuma Rayon Sports igira ikibazo kandi murabizi ko nubushize nakwe tuza hari abakinyi benshi cyane banakomeye bari bagiye urabise gusimbura bakame ntabwo byari byoroshye gusimbura rwatubyaye ntabwo byari byoroshye gusimbura Faustin ntabwo byari byoroshye gusimbura Kevin ntabwo byari byoroshye gusimbura Yannick ntabwo byari byoroshye urumva gusimbura Caleb ntabwo byari byoroshye ntabwo ingiro nyinshi z'abakinyi bagiye bagenda ariko Rayon Sports ikaguma iri stable ahubwo nuvuga ngo abahuje umugambi bakagira intego imwe byanga byakunda byumva ko nta kibazo twazagira umubanje abagardi nubwo njya numva bamwe bavuga n'iki n'iki ntabwo naza guterana amagambo nabo njyewe nzi yuko mu gihugu hano mu gihugu umuzamu wa mbere nje nemerana ndoboshye wa kabiri ni Bakame wa gatatu nje gukurikira usigaye mu gihugu sibyo kureko nuko dukurikirana nta wundi uri hagati yacu umuntu uri hagati yacu ni bemere Bakame ndori Bakame nkakurikira mu Rwanda hano ubwo kimenye nagarimo kwizera Olivier nagarimo abo se nago barimo gahungu nagarimo kureko impamvu ndagikubwira Bakame ndori ni mukuru Bakame akurikira emera gakurikira anje nakurikira bane ariko imera ari hanze y'igihugu ubwo ngiye gukurikira ndori na Bakame muri experience yo kuyo mu izamu nabo gufata mu izamu ari ukuba wambaye neza ari kugaragara neza ari ukuba ufite uya gufata mu izamu ni mu mutwe na nyenshi urabagara mu izamu njyewe byaragaragaye ni kenshi cyane muri sport bamu ntabwo wenda ngo amazima ngo navugago bwishwa gusa niki ntabwo nshobora kugwa ngo abingwa bikenewe nyine ngo bikenewe kandi ngumba kuko ariko si nk'umupira wose ngo ngwe oya cyane no kumara amashyi 10 naguye bitewe iki abantu turanda basoma nzi kubasoma kiri kare nzi kubona mu vumaje gusebiramo nkabona yagize gusebera muri vide nkabona atereta dire nkabona atereta umukinyi wanjye yajya kwasera baraka sanga bare bayavanye yakwirukanga ndi nyuma nawe ufashe singomwe ko nje duhura na contention nyinshi yego in case ushobora kubaho nabishobora kuba buri wese ari ibintu nabo fani bari ibeshye bahagutsinda ariko nakoresheje umutwe mu mutwe bavuga ngo nguriya ngo njyewe nzi yuko abenshi
bakame yakubera umutemo barabiretse ndo yakubera umutemo barabiretse kandi bari bazi gufata ariko ngenda cyahari nabakame amubaza ati bakame tubwira undi muntu gukwikira mu myaka mu experience mu izamu gukurikira maze burambe mu kazi nindi nzikuyare bagasana nje mukurikira mu gihugu kwira ko abandi bose bano bandi bose baje muri za 2013 za 2014 nibwo baje nago tuvugiye tujye tuvuka kuri baje 2014 2015 2016 nje gito 2009 2008 nari mara nandi kuri terende ndi kuki yari byose rero birakunda nakajya bavuga ngo uriya basanga bari kujija ngo umuntu ngo iki muri hamwe nabwo ashoboye ndango shobe gute sinsindwa sinshaka kugaragaza abantu ko nzikwiramba ko imyaka yange yo kwiramba yarangiye uri imyaka yo gukoresha umutwe ntago ndi wa muntu ucashaka kwemeza abafana oya ubungiye no gukinisha mu mutwe nshobora kumara match ya pe example twashimye makushize na mupira n'uyu numwe ngize ngo n'uyu numwe kandi nabibwiye na tse captain arabizi nabwo isima chape nabwo ngiye nako ngo ba andre ngo ngora kuryamisha ndabati ngiyewe ntabwo ngo ikirekire ndacyo twa turi kumikire mutsinda 4 kimwe n'imwe bineze twari igikombe Robert nyabonye kuri nambaye n'icyo gacyakira ahamwe ati ko yamfata mu mwana buramba tantse mbiye umubwire turumaje kuba professional n'abwo mbyo kubaza nyikora proteja kugira ngo dushobore kuboka nabwo akoca nabwo ngo kuri match atabwira Thierry ngo Andre ngo yaje kudutsinde cyangwa ngarambwe ngo ngisho kwa tari serie unabwa ngo Thierry azaba ati se nabwo ngo ndego kubera iki yinda bapanga neza ariya aho ngo nchura kugwa yego ni ke ariko ntabwo ngo muri match kandi match yarangiye nakoje n'ikibuno hasi kuri ni ibintu ngiye nchura kureba defense ariko menye yego nchura harimo bataka ngiye nchura kurenga ngo nakonza kugwa barahari no mu Rwanda barahari nk'abandi abataka bakugora iyo ugiye bano abataka bangora cyane cyane cyabarara cyabarara afite asiguhagarara neza yaziguhagarara neza rimwe ushobora kumushyiraho marikaje na zubara gatuma asanga ahimukiye ahandi heza urumva umuntu nk'ungu barangura cyane kuko ni kenshi ajya nkubita hasi cyabarara ni kenshi cyane ajya nkubita hasi tugahora agiye nkubita hasi ariko njye nahubwira yuko nshobora ngiye kumara match ebyiri naguye nabo muri sport bakinye ubu ngubu bano bashasha barabizi yuko nabo nababwira ati ngiye ntago njya ngo nabo barabizi mu myitozo hagati aragasanga ndahagaze abase kuki buta ntago ngo ko ni ubwenge bwanjye mfite nigiye maze nyinana nakinyenye deka na ba Jimmy Gatete nakinyenye match na bambu twita nahuye nabo nahuye na baruna nahuye na mafisango nahuye n'abakinye bakomeye cyane cyane bangushije igihe gihagije ubu ngubu numva yuko nta muntu hano mu Rwanda bavanga ngo nta muntu wangwisha ibyo yabonga ngo mbwiye bacabarara we wenda mu ndamwuba ko ni kesha nk'ubisasi babuwa buriya babuwa nawe arasanzwe babuwa arasanzwe ntabwo ari umuntu wagwa ngo yagutsinda babuwa arasanzwe ntabwo ari umuntu nta muntu ufatika kuko we babuwa akina nk'umuntu pointe nimero 9 gutsinda igitego kimenye igitego nka kiriya amuteye shot kimenye bikaza kurangira urekuye niza experience zibura n'ubuswa niki nago ntago ari ubuswa cyangwa ikindi buri na ushobora kwibeshaho gato ya mistake ibaho ariko numva yuko mbere yuko umupira kugeraho ugomba kuba hari ikintu wakoze ukakujya ariyo shwa ya nyuma hari ikintu ugomba kuba wakoze mbere yuko umupira wo kugeraho ikaba ariyo shwa ya nyuma rero hari ikintu cyo kuba cyarabayeho communication kuko nkanjyewe ndi mu izamu ryanjye ntabwo nakomera kaba defenseri bane ngiye banci tuguma gwa turi bane gitegeko ngiye ni bintu nabo bakinje dukina barabiza buriya twebwe mu izamu numvuga ko ibintu byose ari experience ibintu byose ari ukwiga mu izamu ntabwo ugomba gutuma abantu bakurinze bakuva imbere rero akenshi mbikoze ujya kumva ku mukinnyi ngo ni sire ya kera ahubwo ateye abatuwe binkorere aho we binkorera tubitonde gato binkorere ariko iyo match irangiye aza akambwira ati uri umusaza ubya bintu ambwira gari ibyo bati we genda igihe nyacyo kandi nibona mugenzi wawe kuri wari goshi yazamutse kuki ugenda ubwo urasigara umurimo rusisa sigare n'abastoperi babiri basigaye dusigaye turi bane niba ducika turi bane badutsinda igitego Andre Mazimaka wambwiye ko ukunda gukoresha ukuri nanjye ni mpamvu ibintu byose wanyemereye ko haba amarozi wayakoresheje bagushutse by'umunsi umwe ndagira ngo n'ubu ngubu
kuko ni bimwe mu bibazo abantu byifuje ko twababariza byo gukoresha ukuri. Andre Mazimpaka, ukuri kwawe niko tuzagendera igihe cyose ubukano kandi bagushinza kuba warakoresheje urumugi n'itabi. Ndabizi neza katarya wa mbere cyukubajije niwe wa mbere, ariko ibyo bintu wabyumvaga? Oya. Okay, nacyo duhe ukuri kwawe, ibyo bintu nibyo ni ibinyoma byabayeho byagahe gato uhunda ukuri kwawe nuko? Oya, ahubwo nuko uriya abantu iyo babonye umuntu afite dread bamubara muri iyo sense. Dread ifite dread abantu bose bakubona ihe bashobora n'umurasta n'iki, ariko buriya dread ni style, ni coiffe y'umuntu abafite. Ni nkuko nawe washyiraho skinhead ushaka gushyiraho ingande bakavuga ati wenda yashyizeho ingande, uriya ni umugande cyangwa washyizeho ordinaire, uriya arimba muri korari kandi uko utarimba muri korari. Rero ni muri iyo sense nabijyana kuko ufite dread abantu bose bagufata muri iyo sense, ntabwo umuntu ari responsable numva ko ashobora kujya muri ibyo bintu ko akenshi wabikorera hese imbere y'abana se. Simwe ngo bagufite mwizamu ngo ko waducitseho byagenze bite? Oya, ko n'umuntu ndayifite. N'umuntu ndayifite urebe mu match yanjye yose. Ndayifite simwe nta kibivuze simwe nuko ko abagardi twa twambaye amaga hari gi ufata umupira nabi bikanga. Iyo byanze ikintu ukura n'iki ushaka gufata amazi ukamena muri gloves. Hari ushobora kumena amazi menshi bikamamo kujya ujya muri yesimiya kugira ngo uyagabanye. Ntabwo rewe uyagabanyeza ku myenda yabo wambaye. Hari igindi case. Nyine ni muri ya sense nakubwiye. Ni muri ya sense nakubwiye yuko abantu mose babona yuko Andre bamubona muri ya image y'iki y'uburozi kandi ntabwo ari byo. Harimo n'ababikora batabigaragaje babikora babikora je ushabaza mwe ngwe play vena n'amafoto babikora umbeshe benshi babikora hari n'uwongeye barabo duhura turi gucaba ati sona ibintu wakoze ntangutse n'igitego ariko akatavuga ngo namurushije ngamurushije kuroga je kuroga urumva arabo byagiye biba match zikomeye bagamagara kapiteni Thierry bakamubwira ngo uyu munsi ya poto byanga byakunda turaboneka mu gitego. Thierry akabwira ati Andre abantu baraguha igihe tumaze iminsi tudatsinze mu gitego naba kapiteni ugira ubwoba turakoresha ubwenge turahari match ikanjye ngo ajya kumva umwatakarashe ngo ibintu byawe ngo birakomeye. Ubwira ntabwo uzi guhagarara mu kibuga, nyine ko kenshi mbabwira benshi n'amashuti banjye nabo ati ntabwo uzi guhagarara mu kibuga, n'umenya guhagarara mu kibuga usantsinda ariko ntabwo uzi guhagarara mu kibuga, biriya bindi bagwa baragushuka mbese bizagwaka neza umwataka mwiza n'umenya guhagarara ahantu hakenewe hanyawe, kuko igitego gitsindirwa ahantu hakenewe hanyawe. Rero ubwo bwenge ni bakeya babufite. Rero njyewe aho hantu hanyawo ngiye hagomba kuba hari umuntu wanjye wahagaze kugira ngo utaza kuhasabira umupira. Niyo mpamvu navuga ko cabarara we hagiye mashyira umuntu akamuha akajya ahandi hanyawo akaza kungura cabarara garanti igitego kuva twahura garanti igitego ariko arangura kumuhozaho amaso, ariko njyewe ubundi nshobora ngiye kumushyiraho umuntu match karangiye agihagaze hahantu kusungura bavuga ngo yatsiteho gute. Okay. Andre Mazimpaka, ekipe ya Kiyovu Sport na Police FC byari yubatse, ariko ndashaka ko tuvuga kuri Kiyovu Sport kuyibona bitewe n'abakinnyi agigura. Unambwire ukimara kumenya tutabeshyanye abantu mu buzima bwose bwa buri munsi hari ikintu nibura kibaho tukishima. Kimenye iva kimara kugenda cyumva ko yasinye. Wabyakiriye gute? Unambwire nyine uburyo Kiyovu uri kuyibona. Njyewe kimenye agenda byakiriye neza ko ateye imbere byakiriye neza ateye imbere yabonye amafaranga azamugirira akamaro agomba kuyafata neza. Ntabwo yabyoroshye kuva muri Rayon Sports ekipe yanganira igikombe ujye muri ze gushaka imyanya myiza. Oya, nibyo tuvugisha ukuri wenda buri muntu agira n'intego ziwe. Njye namubwiye yuko tuganira inshuti yayo turaganira pe namwe cyo vuna rayi kiniye ndayizi kukivuna rayi kiniye ndayizi ndabwira wowe hari ikintu ugomba gukora kurusha cyo viza gukorera
ugomba kuzamura cyo vuka igikombe hako cyuvu izina cyuvu ntago jya gwigikombe wowe rero ufita kazi gakomeye kuje kugeza ugera mu buzima bwawe kugwa cyuvu igikombe ubwo cyuvu yo izina cyuvu ryo ntijya gwigikombe hano mu Rwanda ahubwo wowe if ugomba kugwa igikombe cyuvu ubwo urumva yuko we nge ni terambere Bresporo igikombe cyarabuze ama kugishakira handi me bona ugomba gutangira kwitekereza gashakira handi bora nagashwa nziza bina ho naze nkubwira Kiyovu twega twakuze tuzu kandi ikipe irwanira za Big 4 ta ikipe irwanira ikikombe ikipe nziza pe ikipe nziza nakomena naye kinyemu nabona bona abone na mambe kuvuga ngo ahantu habi ngo avuge nabi no Kiyovu ikipe nziza ikome ikipe nziza kabisa kuri nivo yayo ikipe amateka kuri nivo yayo ariko nanone tutibajije namwe murabizi murabanyamakuru murabizi n'abanyarwanda bose barabizi ikipe zandi gikome mu Rwanda ikipe byiri iyo ndimo nindi turwanira gikombura yizi nizine byiri gusa izindi wenda no guhiga ishakashaka wa Kiyovu Sports se bana bida bitajyana kuyihesha igikombe cy'ashaka nago byashoboka nago byashoboka nago byashoboka ko Kiyovu ishobora gutwara igikombe uyu mwaka Kiyovu ishobora gutwara igikombe mu myaka 3 nabwo igumanya n'abari abakenye bako impamvu mbikubwira nago byashoboka kana nago nyine niho Kiyovu igomba kugagaza yuko iri muri aya makipe aharanira igikombe ashaka igikombe niba kimenye yive ibyo twumva kuzira miliyoni bazimuhaye twese tumva radio ngo 10 yazingahe n'amafaranga menshi n'amafaranga menshi cyane nago Kiyovu yayabona ni menshi cyane ni menshi nakinyemo ndayise urumva niba nk'urugero mwana nka yive bamugumanye kontra ikarangira bakamwongeza baba kontra ikarangira bakamwongeza kuri iriya group abatoza bafite bakabihanganira bakabihanganira bakagumanira group imyaka 3 Kiyovu yabaye ekipe ikomeye ariko bintu bari gukora ni byiza bizatuma abona resete kuri stade afana baze kureba babuwa baze kureba iki kandi nabyo ni iterambere rya ekipe babona amafaranga yo guhemba abakinnyi burya n'ama ekipe menshi kiza nayabwiye no kugura abantu b'abastar uko ifite abantu b'abastar mu ekipe yabo abafana baza babareba muri match nawe ukabona uburyo uhemba n'uburyo ubona iyo prime n'amagasogi yagiye kugura Radukunda Bertrand hari ikindi kintu muzaniye reka ni fire hariya nta fire na president wa Gasogi yandi yavanaga mu 200 byo kunyeza kunyana ngaheme ntabyo azabona aba bafana bazigendera ntabwo azaba kuri stade ariko nabitsinda harimo abafana bambandi ma ekipe bazaza kumureba tubyumvikana nababone uko ahemba abakinnyi n'uburyo abana ma prime n'ibyo bintu tumakora tubitekereza kandi nk'abakinnyi niba bagushizira hano muri Kiyovu gomba guharanira nyine Kiyovu yuko nayo igomba kuba iri kuri titre kugira ngo mukomeze muhembwe mukomeze mubone ibyo mwasabye niba nje ndi muri Rayon Sports ni principe yo nanubwo ari ibintu bivaho ndwe no gutsina match zose kugira ngo tubeho duhembwe tubone prime tubeho neza nawe ndabiza ufana Rayon Sports umpamagare unyoreze 10,000 kuri telefone mbwa ati Andre wakoze kuko twatsinze wishimye ako ridutsindwa zazunwepe nzaza nguhamagara unwepe niko niyo reality y'umupira ntayo kabisa no muri Musanze no kutwabaye muri Musanze twaratsindaga Trump akishima kagwa 10,000 niyo umuntu aguhaye 10,000 tuvugishije kuri yanaguhembye abakubereye umuntu w'imfura meye yaguhaye 10,000 yaguhembye yaguhaye na prime urumva n'amafaranga yagufasha mu buzima menshi kubera iki watsinze watsindwa mwarahuraga mu mujyi ukamera nk'abatana kubonye watsinze mwarahuraga mu mujyi agatamanura ikirahuri kaguhereza urumva ibyo byose ni ugutsinda Andre ubundi wasoje amasezerano muri Kipe Sport haba hari ibiganiro mwatangiye kugirana n'abayobozi bwo kuba mwakongera amasezerano cyangwa n'ubundi uri kuyivuga gutya ariko ejo ushaka kuyivamo oya njewe twaravuganye twaravuganye araba no muri Sport twavuganye kandi no mfite mfite n'inyandiko nyinshi z'abantu bagiye babinsaba nyinshi mfite inyandiko nyinshi zirenga 80 njye mfite muri telefone yanjye baba bitwigenda wigenda yimbanaragiye mpanaragiye pe nayo nyene ya mafaranga abandi ariko kwihangana nziko bitera kunesha
me ibintu byose iyo bihanganye bigeregeje bigacamo bigakunda eh kora yuko mbona ibyo barutanga bakoze ba ari bakoze bakimenye nkawe nk'umuntu ufite experience muri carrière ya football dabicize na ni ibintu byanyabyo cyangwa bateshutse ku nshinga oya nabikubwiye eh nakubwiye yuko guhitamo kwabo n'ubushake bwabo navuze kuri wowe eh no kuri njewe eh nakubwira yuko twatwari hanga igihe kirekire na mpamvu yuko igihe kirekire wihanganye cyapfuso eh bari kuba bihanganye eh wa twarastaragorinze tugera gute tugira gute bahagombye kuba nundi wese umvusha kuva muri sport anyi mu bikomeye byiza biri kuza n'amamvu yukurira abantu bahunga mu bintu byubakiye byiza biri kuza uje kubaka ibindi utazi ko bizaba byiza eh n'ukuri bahagombye kuba barihanganye ibyiza twarubatse dushaho fondation turazamuka twatugeze mu isakaro aparato ntago twe turagiye tugiye kubaka kandi fondation ubazatangira kuri fondation twe tugeze hese tugiye kuyindi nza ahubwo eh urumva rero ni impamvu bizaba ko biriya bintu hagombye kuba barimo muri sport bakihangana rutanga ari captain wa sport nabwo bwa mbere mu buzima bwe menya ari ambe brassard gaburara byo munyo mukanya mu byibagire ko hagombye kugumana n'igice cy'ubero cya sport yari mu captain mwiza nyuma ya Thierry pe captain mwiza cyane kabisa wumvikana uganira wumva icyo cyawe unagufasha no mu buzima busanzwe eh arubwo go financier kabisa capitaine mwiza kabisa eh numva yuko mu buryo twageze igihumba ariko nanone nizo shwa zabo nko nabikubwiye buri niwe bafite uburyo ubu ugiye kwigaruriza muno naho nakabuze oya nagaruka kwigarurira ngiyewe bisa nkaho naye ndi kwivuza nimo kimenye kuba yarakinye ntago ariko yakurushaga ubu experience cyangwa ubuhanga nuko ari uri kwivuza oya nawe narabizi yuko nago nashize mu imbaraga nyinshi uko nabanza gushaka mbanze buri yahari ukuntu hari rasi nabashaka gukuraza akaboko eh rero nabanje kugira ngo mbanze nyere neza eh kora ko yigeze kumva ngo ikipe y'igihugu yanze kumva ko rwaye ashaka mbanze nyere neza kabisa ngo narakize meze neza nashaka yuko byari kuba byiza yabahari eh byari kuba byiza yabahari kunja tukareba sasa none uko we nakimenye muhanga eh tukunja tukako nibyo byiza tugomba kuba muri competition kuba yaragira babaye ndababaye cyane ariko uko reka nze nkwereke utabaye muri competition nka umunyamakuru ube muri competition ndi munyamakuru ntabwo amenye ubanga bwa abantu buri sibyo eh ugomba guhura uri muri competition sibyo nge na ntago namwe competition uko yabishakaga eh agombye kuba hari agakinimo agatsinwa gito katavamo anje nkajyamo akubita match 8 nahita ngo ndatsindwa akabicaye hanze naje tsindwa akongera akajyamo ko ngiye byambaye muri Kiyovu an experience ngiye mfite kana nari mubwira gaburije byambaye muri Kiyovu ndimo na Evariste mutuye imana wapfuye imana imuri ko dashira anya kwigendera urumva yawunde akabara twese turabahanga atsatse ngiye mwese muri nshuti zanje ngiye wabazanye nutsindwa itego uravamo hajya muri Evariste ebatse nutse ngwita uravamo hajya mu Andre ngiye namaze abayovu barabizi ko ngiye namaze imikino 8 nahita ngo ndatsindwa kugeza Eva Stam ngiye ati Andre yabandi gumaniza muri cyawe yagumaniza mu cyawe ukinye arugwaje kuzama ibibazo by'amashari ibintu birebere ngiye ngiye mpfa muri cyo ndi gendera ariko hantu hose ugomba kuba ufite competition kugira ngo utere imbere nibyo abari byiza nibyo byabari byiza ya ubuyobozi bwa equipe yanyu biravuga ko ibibazo bigiye kubikemura Andre Mazimaka nkuko akomeje kuvuga ko ugenda uvugisha ukuri komite ya Sadate ni komite uri kubona gute nakubwiye nta difference za komite za sport zibaho zose bari zimwe zose bari zimwe ahubwo zitandukanirwa kuri resulta zibona kuko twebwe l'équipe y'abafana twakuze tuzi ko ifite abafana benshi rero abafana batishimye abafana ntago bishima ntago umufana yarakara watsinze ntabwo bibaho ariko se ntaho byagetse tutabishyanye turi abantu kandi tuvugisha ukuri wenda nuko ukuri kwaje kwisobanura nyuma ntaho byageze ukumva Sadate yari kuri ubuyobozi tuvugisha ukuri gusa ubwo wakwemera ko bosi yari kuri ubuyobozi wamenya indi uzaguhemba
se ya ndago bibaho ese ariko haraho byageze umva haturwa igikomite nese ntage gitora komite ega buri abana ba boss bacu eh by'umukozi kumva ahubwo ngiye nareka kaza eh ntabwo ndageze umva reka kaza oya urumuntu hari umuntu urya umuntu ni ushora kwiyumva yo kareka kaza me aho nkangi ngiye subwa mbere ngiye muri kese zo kudahembwa sibyo nabaye muri cyovu cyovura bise n'ungu ubu njyewe ndime mishahara ako ntago ntakwishusa njyewe n'umusanzu nabahaye urumva n'umusanzu wanjye nasize muri cyovu bivuze ngo cyovu ufitemo watanzemo umusanzu watanzemo umusanzu muri cyovu ahere kiritoma yanjye bandimo numvishe natanzemo umusanzu espoir bandimo amadeni afa meza 5 umusanzu natanzemo urumva espoir yo numvishe vitaro bandimo amafaranga amadorari 5000 by'amadorari n'umusanzu nabasigiye urumva even na police numvishe nayo yanyirukanye masezerano bitameze neza ariko ntago nasubira inyuma ngiye kugira gute kwishuza kubera yuko twegwe tuba mu ruziga ba sportif tuva mu ruziga rumwe nshobora kuzajya ndu mutoza nshobora kuzajya undi kindi kintu sibyo nta mpamvu yo kugenda gukira iyo kicyuka kibi cyo kwishuza kandi turebye bituvishije kuri pe nta ikintu atamariye amafaranga icyo gihe nta gakicyo ngo uyamarira kabisa nuko ushaka gucreating ikintu cy'amafuti eh ntago ndiye gito ko ngo nanoya ni ibintu nyine birimo rero numviye kese uvuga ngo Rayon Sports ni iki kandi none ari equipe ngiye nshaka gukinira nanayikopa nanayikopa pe ntago ngiye kubisha nayikopa nkayikinira ikazanyishura eh ubwo ese ko nakopya abandi kandi numva ngo nshaka burije nibaza kubisha nakinye muri sport nshaka kuza muri sport nakinye muri mukuru nshaka kuza muri sport nakinye muri musanzu nshaka kuza muri sport rero umageze muri sport ntose kukize nakumva ko nta nayikopa nagaruka kuyivuga neza kuko yirimo wenda ntiwafifuzaga no gukina na APR urumva tugire equipe ebyiri zikomeye ndavuga iyo ndimo eh burya buri wese agira gukina agira inzozi zo gukina mu equipe ikomeye equipe ebyiri zikomeye turazizi ni Rayon Sports na APR zirinzi zikomeye zo zikomeye abantu bose barabibona sibyo rero niwa ndi muri imwe kukize ntayikunda ngomba kuyikunda eh kuko ifite ubahanganiye ngomba kuyikunda rero niyo mpamvu mvuna kubwiraga yuko niyo ndimo nti nayo nayo mfite inzozi zo muyizo ebyiri ko harimo nakinamo nyina muri Rayon Sports numva ko ngiye n'ibintu nateguye ngomba kwihanganira byose nta nayikopa kuko ntagangiye umuntu wa mbere waba uyikopye nta nayikopa bakazanyishura nkakomeza mu mbonye ko nyirimo dusoza tugana ku musozo w'ikiganiro twagiranye cyiza nagira ngo tubwire ira celebration yawe yo kugenda no gupfu no kugira gute no gukamba kamba isobanuye iki ubundi reka mbivugeho kabisa wenda ndabishije ku ruhande nkajya mbisha abantu kirekire ariko ya celebration nigeze kujya kureba match ndi muri Rayon Sports iyo gihe nabaga i Musanze ariko Rayon Sports yaransinyishije wumve ko Rayon Sports ibintu yari yarankoreye nabaga i Musanze nakuratize naravunitse ariko yarasinyishije na memba nibe ni Musanze nkajya nza i Rayon Sports nkajya nza kwirebera match nk'umufana kandi yaransinyishije none umufana umwe mu mambure umwe w'i Musanze aranzana ya tuzatuvuga ati manda vote ya kumana nk'ukweri derby kweri mumbye na Rayon Sports derby mumbye kweri mana yanjye ambwa ati akondira uyangane uzakinindi turasa mara vuga kumana icyo gihe ngiye ndabyibuka namagaye bashunga ati bashunga mbavari nibaze ngusabye wadutsinda ucyagiye bashunga barushashanga mutsinda igitego kumuruta wanyuma n'utubashunga mbabari kabisa yibonera match wana n'ikindi urabona kugira ngo dutangire tuzana abafana mudi mu bafana n'icyo abafana baze tugomba gusindira match cyabashunga no tugira n'inama mugira ati APR kintu kungu nuku wowe ugomba kujya witondera tura dupira ndayimubwira tuza kuri stade nani cyaye nyuma y'izamu batinda igitego cya kabiri nagiye kubona mbona Elve n'undi mukinyi na Michel bagiye gukamba kamba imbere y'abafana ba Rayon Sports wuza barafite video barayizi barafite raho bagiye gukamba kamba bagiye gukamba kamba imbere y'abafana ba Rayon Sports ucyo tagiye gukamba kamba imbere y'abafana babo basi nanjye umunsi nzagiramo umunsi nzabatsinda nanjye nzabakamba tubyanga byakunda naho ngaho kandi no kuri match barabikoraga kuri andi kwiteguza abantu kuri match hapa ariko byanga byakunda ngomba kuzakamba kamba kuri match
ehe ku match biraba yare birankundira biwa none iminuno tubakora ngibyo natwe badukose ku munota wa nyuma aho tukuta munota wa nyuma ku cyasarpong naye ndava nanjye hano ngomba ukamba kamba nahandi byavuye naho ngaho byavuye nahandi byavuye ya ejo bundi se kubatsinda ubona ubona ari ibintu byaturutse eh bana badufite abakinyi bashya fad buriya umukinyi uvuye muri Rayon Sport akajya muri APR atandukanye n'umukinyi uvuye muri APR uje muri Rayo bitandukanye se kandi zose ari kiti nziza ona Rayon Sport ni equipe igira pressure yo ku rwego rwo hejuru kuryo urwaye umutima bakubita no hasi ariko zikuntu ukuntu umufana ugiye gukina match ufite